Nitwa Mukiga Victor, nkaba ndi muramu wa Nyirabihogo Jeanne. Ni ukuvuga ngo uyu mudamu yari umugore wa murumuna wanje. Icyo muziho, ntitwabanye cyane kuko yashatswe iwacu ngewe ndi mu mahanga. Ariko nanone ku muco wacu wa Kinyamurenge tuzi yuko iyo umwana yashatswe twicara tubaza uko abanye n'ababyeyi, n'uko atuye, n'uko abanye n'urugo rwiwe. Yari umwana mwiza, yari umudamu mwiza cyane cyane, wavugaga makeya, wari uzi kubana kandi akamenya kwita ku rugo rwiwe, akaba n'umukozi cyane ukorera urugo rwiwe. Rero umwaka ushize, mu mwaka wa 2023, niho yarwaye, biba ngombwa yuko muzana. Yararwaye, arwara hafi imyaka 2 n'igice, biza kumuviramwo urupfu. Ariko icyo nshimira Imana ni uko yarangirije iwanjye, jye wamurwajije, jye wafashe responsabilité y'ibintu byose, ariko hamwe n'abavandimwe barantabara, turamuvuza. Ariko icyo twari dushinzwe twebwe tubona kuko twagikoze. Ahasigaye dusigiye abana, ni umuryango munini kandi mwiza, ntaco tutazawukorera, ibyo bishobotse byose tuzabikora. Kandi nawe ahari Imana imuheze uburuhukiro bwiza. Ndabizi yuko twebwe turi abakirisitu, yuko umunsi umwe tuzabana mu bwiza bw'Imana. Murakoze cyane. Nitwa Ndabarishe Daniel, nkaba ndi muramu w'uyu mubyeyi witabye Imana Nyabihogo watabarutse. Turashima Imana ko ari izigena ubuzima bw'umuntu. Ntabwo tujya kuvuga ibintu byinshi by'ubuhamya bundi, ntitwashoboye kugira umugisha wo kubana nawe mu buryo bwo guturana, bwo kubana. Yashatswe twe twaravuye ruguru. Hanyuma ariko hari byo byinshi tuzi, yabaye umugisha muri uru rugo kandi arabyara. Ndetse n'ikindi cyiza tumuziho ni uko n'umugabo nawe amaze gutabaruka, amaze kwitaba Imana, yakomeje guhagarara neza mu bana, kubarera, kubigisha cyangwa se kubasomesha, ndetse n'ibindi byose abana baba bakeneye. Yabaye umubyeyi mwiza mu muryango mu by'ukuri kandi mwiza cyane. Yahagaze neza mu buryo utamenyaga ko n'umugabo yagiye, wabonaga abana bafashe neza, kandi ni nako n'ubu ngubu bameze. Hanyuma rero mu bundi buzima yari umukirisitu, kuko twagendaga tumenya amakuru ye. Ubundi bakibaza Uvira twarabasuraga, baje kwimukira i Burundi, aho niho tutashoboye kugera, ariko twakomezaga kumenya amakuru ko abana bameze neza, ko abana bafashe neza, nawe ubwiwe ko yari ameze neza. Rero icyo twasorezaho, turamushimira nubwo atagihari, atumva, ariko turashima ku rukundo rwiza yakunze uyu muryango, urukundo rwiza yakundaga abana biwe, urukundo rwiza yagaragaje abana n'umugabo we. Ibyo byose ni ibigaragaza ko Nyabihogo yari umugore mwiza kandi w'umutima mwiza, uzi kubana, ukijijwe, witangiye urugo rwiwe. Muri makeya icyo twamwifuriza, turamwifuriza iruhuko ridashira, kandi turabizi ko Imana yamwakiriye. Abana basigaye rero, Imana irahari n'umuryango urahari, bazakomeza kubaho kandi ntacyo. Bazahungabanamo cyangwa ngo bakibure, kuko Imana ari umutunzi w'imbabazi. Imana imwakire mu bayo. Murakoze. Yitwa Ndebo Sebineza, nkaba mboneyeho umwanya mwiza wo guhamya muramu wanje wa Nyabihogo Jeanne, nk'umuntu twabanye ageze muri uru rugo. Yashatswe mpari, nabaye ku bukwe bwiwe, dukomeza kubana, tubana igihe kirekire kandi cyarimo ibyishimo, mu bihe byiza, nka muramu wacu wari uje mu rugo, mukamukuru wacu wari udusanze mu wiwe cyane, nimwo twakundaga kwicara tunahataramira kenshi. Ndibuka ibyishimo byabaga mu rugo rwe, umugabo akihaba cyane, nimwo twataramiraga tukisanzura, kuko iwe n'umugabo wiwe bari abagwaneza cyane. Turabana igihe kitari kigufi, kuko kenshi amasaha menshi, igihe kirekire nimwo twabaga turi. Twatandukanye igihe gitoya kitari kirekire cyane, ariko ahandi twaje kubana cyane ni muri 96, aho twabanye mu nzu nje nawe igihe nacyo kitari kirekire cyane. Turasura kandi tubana muri 2004 cyane aha mu rugo ku Irango. Mukamukuru wacu twakundaga, ndamuvuga nk'umuntu twabanye igihe kirekire, amasaha menshi twabaga turi kumwe, nibwo twabaga, kuko mukuru wacu yaradukundaga cyane. Ni ukuvuga ngo nimo hari nko mwacu mu buryo bugaragara, kandi niko byari bimeze. Rero Nyabihogo reka muvugeho bukeya. Yari umuntu witondaga, umugwaneza, wakundaga guseka. Kuva mbayeho nari ntarabona Nyabihogo arakara. Ku giti cyanjye yarankundaga. Iyo ninjiraga mu rugo yacecetse, yarambonaga agaseka. Yakundaga kumpamagaraga mu izina rya Ndebo, ntiyagaza avuga izina rya Ndebo, yagaza avuga Sebineza, aseka apfa kumbona agahita aseka ngo Sebineza araje. Tubana neza na Nyabihogo mu wiwe, ni ahantu twakundaga. Icyo muziho, yakundaga abantu, yakundaga abashyitsi cyane, kuko mwabo yari inzu igendwa, wari urugo rugendwa cyane rw'abashyitsi benshi. Nari ntarabona yinubira abashyitsi. Yakoreye urugo neza, yakoreye umuryango neza, yarubahaga, yubahaga ababyeyi kandi akabubaha, akabitaho mu buryo bwiza cyane. Yari umukozi, rwari urugo rugendwa, urugo rutahwa, urugo rurimo ibintu byinshi, urugo rutari rubuze ikintu. Rero ndamushimiye nubwo yagiye, ariko yaturereye abana neza, yareze abana neza, yabanye n'abaramu be neza. Yari umukirisitu, njye twarasenganye, twarabanye, twarataramanye mu bitaramo kenshi, twararirimbanye korari igihe kirekire. Yari umuntu witondaga, utaravugaga menshi, no muri korari ntiyasakuzaga, yavugaga neza tugatarama, yakundaga no gusenga. Rero nkaba nshoje mwifuriza iruhuko ryiza ridashira. Ikindi kandi ndashimira mukuru wacu Victoire wafashe umukingi wo kurwaza Nyabihogo, ntibyari byoroshye iwe na madamu. Njye nageze hano nje kumusura, nsanga ukuntu yari ameze, numva ndababaye, ariko twakomeje kumusengera Imana kugira ngo Imana izamufashe. Nari nzi ngo azakira, ariko rero uku niko byabonetse. Ndashimira mukuru wacu na madamu bafashe umwanya wo kurwaza Nyabihogo, Imana izabaha umugisha. Tukaba dushoje rero nubwo tumushimira kuko badusigaye umuryango munini kandi mwiza. Tuzakomeza tube hafi y'abana uko dushoboye. Kandi Imana imuhe iruhuko ridashira. Nitwa Gasore John, nkaba nshaka kuvuga hejuru ya marehemu. Marehemu yari umugore wa mukuru wanje, yitwaga Nyabihogo. Nyabihogo twarabanye nawe kuva ashatswe. Yari umugwaneza, yavugaga neza, yaganiraga neza, nta kibazo cyiwe yagiraga mu muryango wacu. Twisanzuraga mu muryango wiwe, tukawugendamo neza, tukavugana neza. Nyabihogo kuva abayeho nari ntarumva atongana n'undi muntu. Nyabihogo nari ntarumva avuga nabi mu muhana, kuko yari umuntu twagendereraga neza, tugahuza, tukaganira neza. Nyabihogo yari umugore wa mukuru wacu. Nyabihogo nta kibazo cyiwe yagiraga. Nyabihogo yareze abana biwe, abarerana n'abacu. Nyabihogo ntiyagiraga byo kuvuga ngo arikunda, ngo yikunde kureka yanga abandi. Reka reka, ibyo bintu ntiyabigiraga. Nyabihogo wageraga mu wiwe ugasa n'ugeze mwa mama wawe, akatwisanzuraho. Twari tubanyeho neza, nta kibazo cyiwe twagiranaga na Nyabihogo. Ni ukuri dushimye kuko tubashije kugeraho yarangirije. Icyari kutubabaza ni uko yari kurangiza byenda ntituze kuba ku munsi mukuru we wo kurangiza. Irindi jambo, nshimiye mukuru wanje wabashije nko kumurwaza ino myaka yose yari arwaye, abaha kwa mukuru wanje. Nshimiye n'umudamu wiwe wabashije kubidufashamwo. Ndabishimiye cyane, Imana ibaheze imigisha. Nshimiye n'abashiki banje bose bafatikanyije mu kumurwaza n'abaturanyi, Imana izabaheze umugisha. Icyo kurangirizaho, Nyabihogo yakundaga abana, yakundaga abana biwe, yarabigishije. Nubwo arangije atari kumwe n'abana be bose, ariko ndabishimiye kuko hashobotse kuboneka nyine bano baza kumurwaza. Nyabihogo mwifurije iruhuko ryiza. Mbanje gushima Imana, kuko Imana ariyo byose kandi ariyo mugenga w'ibihe. Mbanje gushima Imana kuko Imana yemeye kubana natwe, yaraturinze ino myaka yose. Rero ndayishima Imana kuko tugeze muri uno mwaka, muri ano masaha yo kwibuka Nyabihogo. Jewe ni mukeba wanje. Nyabihogo ndamuvuga mu bice nka bibiri. Igice cya mbere ndamuvuga Nyabihogo kuko ntabwo twigeze tubana cyane, kuko twabanye jenge ndi Buvira, Nyabihogo asigara ruguru muri Kongo. Aho ngaho sinyomuvuga cyane nkaho twari tukibana neza. Sinyomuvuga cyane kuko ntari muzi cyane. Umuntu avuga umuntu babana umunsi ku wundi, umunsi ku wundi. Nyabihogo ndamuvuga muri ino myaka 2, imyaka 2 tumaranye, niyo muvuga, niho nyamumenye, niho nyabonye nyamumenye, nyaramumenye. Imana ibimfashemo mbivuge. Yaraje aza kwivuza, dutangizanya urugenzi rwa hano Rwamagana, turuvamo tuje i Kayonza, tuje i Gahini. Ibyo byose urwo rugenzi turarugenda. Tumaze gushika i Gahini, bamaze kumubwira ko uko arwaye kanseri, twaricaye, ndamubwira ngo: "Komera, komera, komera, dukomerane, nzakugwaza, nje nzakugwaza. Abavandimwe boza batoza, ariko ndabyiyemeje kuzakugwaza." Nkamwereka abandi bagwaye bagakira, bagize gute, ibyo byose. Yari yihebye uwo munsi, yari yihebye, acitse intege. Ndamubwira ngo abandi barakize. Ubwo rugenzi turarutangizanya. Ndashima cyane cyane, ndashima ubwo rugenzi twatangizanye, ndashima Aime yabidufashijemo muri urwo rugenzi, yaradufashije. Atugwanaho muri ibyo bitaro, atugirira neza, turataha. Ngo tumare gutaha, dutangiza urugenzi rwo kuja i Butaro. Byari bikomeye, turagenda tuja i Butaro. Tumaze gushika i Butaro, dushike baratwakira. Bamaze kutwakira, turagenda. Bamaze kutwakira, Nyabihogo ntabwo yigeze acika intege. Bamaze kutwakira, batangira kumutera ziriya nshinge. Icyo gihe bamuteye inshinge amera nabi, aba nabi cyane cyane, bya bindi uvuga ngo rurarangiye. Ariko ndashima Imana ko uyu munsi atarangije. Ndashima Imana ko uwo munsi atarangije. Nuko icyo cyumweru bwaca, tukaza tukagira ibyumweru 3, tugasubirayo. Yari arwaye icyo gihe. Icyo gihe nicyo gihe nyababwiye ngo ndababwira mu bice bibiri. Icyo gihe twaratenganyije, ndamubwira, turirega, dusabana imbabazi. Tumaze gusabana imbabazi, njyewe nyakira ko apfuye, nawe yiyakira ko apfuye. Byari bimeze nabi. Hari ijoro rimwe yarangije, mbwira umumama twari turi kumwe, ndamubwira ngo ngiye gutelefona mu rugo kuko yarangije. Mama arambwira ngo byihorere, ngo byihorere, nje ngwajije iminsi myinshi, ngwajije iminsi myinshi, bamwe barahwera bwaca bakazuka. Mwihorere, ntutelefona mu rugo ngo ureke kubyutsa, hari nijoro, ureke kubyutsa abantu. Arabyuka ngo bice mu gitondo, mbona arabyutse, abyuka kwanza akomeye, ameze neza. Nuko ndamubwira ngo wari wapfuye, arambwira ngo ntabwo nzapfa. Ariko icyo gihe nyine nicyo gihe yambwiye ngo njyewe ngiye kurangiza, mbwira ibindi byose. Hari ibyo yambwiye, hari ntoshobora kugira, ariko byose yarabimbwiye. Icyo gihe kuri uwo mwaka twararangizanyije, njyewe nyiyemeza ko agiye kugenda, nawe yiyemeza ko agiye kugenda. Nubwo kandi yararwaye ku buryo muri Kimbabwe hari ikintu kimwe umuntu azahora ahagaze, ku buryo twagendaga mu modoka, imodoka bakanga ko kutwicara mu modoka, nkamushira inyuma gutya, nkanga ko abandi bagira, kubera kuko atabashaga kugenda, atabashaga kugira gute. Ibyo byose Imana yo mu ijuru yabidufashijemo. Uriya mwaka ngo ushire, aranataha amera neza, turashima Imana kuko yakize, tushima Imana kuko yakize. Ibyo byose turabirangiza. Noneho uyu mwaka utangira, mbabwize ntabwo nyizeye kuko twashimaga Imana gusa. Hari nubwo yazaga akambwira, akamubwira ngo tuzashima Imana yagukuye hahandi izagukiza, Imana yagukuye hahandi izagukiza. Rero uyu mwaka wose warangiye ari amashimwe, tuba tuvuga ngo ni ibi byose ni ubusa, yagukijije wari mwaka n'ubundi izagukiza. Rero mu kurangiza kwiwe yaranyihishe, amara kunyihisha umunsi wo kurangiza, ijoro ryose ntiyavuze. Kandi nyaramubwiraga akambwira ngo njyewe bariya bose uzoza ubareka, ntukaze ubitaho, uzoza ubareka, njyewe nzakira dushima Imana, kandi nyizeye kuko tuzahagarara tugashima Imana. Nizera ibyo ngibyo, sinigeze nizera ikindi kintu kuko yorangiza muri ino bihe, twizera gusa kuko Imana yamukijije uriya mwaka n'uyu nguyu izamukiza. Umunsi wo kurangiza ijoro ryose ntiyavuze, twaraye twicaye, turara twicaye ijoro ryose. Ariko ngo buce mu gitondo tumaze kumutunganya, tumaze kumubwira neza, aravuga. Jewe ako kanya ko kuvuga nizera kuko asubiye kandi kuvuga. Fata yaranyihishe kandi. Numvaga arangiza gutya, akarangiza agacikana turi kumwe mbaye mureba, ariko akanya gatoya gusa, sinzi ikintu nyagize gusa, mbona baramutwikiriye, mbona baramutwikiriye. Ariko mureke mbabwire, twabanye neza muri bino bihe, ntawabwiye undi nabi, ntawagize, ntiyigeze. Hari umurwayi wo kubwirana, abarwayi baratukanaga bakagira, ariko ntiyigeze antuka, ntiyigeze agira gute, ntiyigeze ambwira nabi. Yambwiraga icyo ashoboye, namuheza ibyo ashoboye akabigira gute, ibyo byose. Rero ndashima Imana, ndashima abaramukazi banje bamfashije no mu kurangiza, twari turi kumwe, babimfashijemo. Ndashima abana banje babimfashijemo, bamugaburiye, bagize gute. Ndashima umugabo wabimfashijemo. Ibyo byose ndabishima kuko Imana yatugiriye neza, tubona uko tubyifashamo. Imana yatugiriye neza. Ndashima abantu bose bamusengeye, abantu bose baje kumusura, abantu bose badufashije muri ibi byose, ndabashimira bivuye ku ndiba y'umutima. Icyo namwifuriza ni iruhuko ridashira. Murakoze. Murakoze. Dushimishijwe no guhamya mwene data wagiye. Amazina yanjye nitwa Dina Nyandagirwa. Uyu yari muramukazi wanje, yari umugore wa musaza wanje. Tunejejwe nuko umutware wiwe yaragiye, ntitwabona umwanya wo kuja kumushingura kuko yari ahantu kure, ariko ibitunejeje ni uko tumushinguye tuhari natwe. Ikindi nshima Imana, ndashima Imana yuko yarangije ari jewe umufite. Nubwo bwo twari kumwe n'uwacu aravuga ngo we ntiyabibonye, je narabibonye, naramwitegereje gutya, ndamwitegereza arinda arangiza mpaye mureba. Iryo ni ishimwe ry'Imana. Nshimiye Imana ko Nyabihogo yarangije atiganyiye, adashuhuje umutima, atabuze abavandimwe bamwegera, yarangije turi kumwe. Ikindi dushima Imana, turashimira musaza wacu. Musaza wacu yatubereye intwari, yatubereye ikintu gikomeye mu muryango, yatubereye byose muri byose. Barwajije Nyabihogo, baramurwaza, bamurwaza neza, ni ukuri bamukorera ibishoboka. Ntawagarura ubugingo bw'undi muntu, ariko yaragerageje kugerageza ko ngo arebe ko yaba muzima, ntibyashoboka. Ikindi nshima Imana, ndashimira muramukazi wacu, yabaye intwari. Kansa ni indwara igoye, igoye, umuntu yarwa akinuba umuntu, ariko yarabyihanganiye, yakoze ibishoboka byose kugira ngo Nyabihogo agire isuku, kugira ngo Nyabihogo aryame ahantu heza, kugira ngo Nyabihogo agume ase neza. Nyabihogo yarangije asa neza, yarangije aryamye ahantu heza, yarangije ameze neza. Iyo ni ishimwe, ni ubutwari bukomeye abantu bose batashobora, ariko we yarabishoboye. Nubwo dushimira musaza wacu, turamushimira pe, ariko umudamu we yakoze ibintu tutazibagirwa mu buzima bwacu. Yadukoreye ibikomeye kandi natwe turishima. Kurwaza umuntu ufite ibisebe biba biruhije, ariko yarabyihanganiye byose. Ni ukuri Nyabihogo ntitwabanye kuko aba mbere babivuze. Twebwe yamaze gushaka, ashaka turi mu kindi gihugu tutari kumwe, ariko niyo twasubiraga mu rugo papa na mama baramutubwiraga. Kandi irindi jambo rya kabiri, washikamo wiwe ugasanga Nyabihogo arabanezererewe, arabishimiye, akabafata neza. Yari inshuti y'umuryango, yari inshuti ikomeye, yari inshuti y'abasaza, yari inshuti y'abantu bose. Kuba Nyabihogo arangije tumufite ni ishimwe kuri twebwe. Ni ukuri dushimiye Imana yabikoze, dushimiye buri wese wasengeye Nyabihogo, buri wese wakoze ikintu kuri Nyabihogo, ntitwareka kumushimira. Imana yo mu ijuru imuhe iruhuko ridashira. Natwe dushimiye Imana kuri uyu munsi wa nyuma wa muramukazi wacu. Muramukazi wacu twabanye neza. Muramukazi wacu mu rugo rwa data yari indashikirwa. Ntitwabanye igihe kirekire, ariko ngewe nibuka mu ishaka rye nigeze kumanuka njyayo, twahamaranye none nk'amezi nk'abiri mbyaye. Yari umubyeyi mwiza, yari umubyeyi w'indashyikirwa, yari umubyeyi ugira neza, yari umubyeyi wubahaga ababyeyi, yubahaga mama akubaha papa, kandi nabo bakamukunda cyane kubera ubwitonzi yari agira, kubera kubaha yari afite. Yari umuntu mwiza, ni umuntu mugari cyane. Kumuvuga biragoye, kandi kumuvuga ntabwo twabirangiza, kuko yari umuntu w'indashyikirwa kandi uzabubaha abantu bose mu muhana. Ikintu nakundiraga Demayi, yari umuntu udasanzwe, yari umuntu w'ubwenge bwinshi kandi butuje, kandi akamenya no gukora. Yakoreraga umuryango kandi abantu bose bakishima. Sinzi nimba Demayi yarigeze atongana mu muhana kubera ubwitonzi yagiraga, yaritondaga cyane. Ikindi nshimiye Demayi, njyewe twamugwaje ntazi yuko ari umugenzi, kuko twabanye igihe kirekire hano i Kigali arwaye, ariko yagiraga ibyishimo bidasanzwe, yakundaga guseka, yagiraga morale idasanzwe, ntakwereke yuko arwaye. Ngewe muri nje nkumva ko ari umuntu muzima ugiye gukira, ariko iwe abizi ko afite urugenzi. Naramutwaye mu rugo, mugejeje mu rugo twaraganiriye, twarararanye, twaraganiriye ibintu byinshi, ariko akambwira ngo: "Dema, ngo nzakira." Bwaca gasa akambwira ngo: "Dema, ngo nimukubone ino ndwara narwaye ntazayikira." Ariko ikintu nshimyeho Imana, ibyo byose byabaye, nshimiye Imana yuko Demayi arinze azamurwa agikomeye, akivuga, agiseka, atashunze. Yarashunze pe, indwara yaramuriye, ariko ntabwo yabitwerekaga, yatwerekaga yuko ari umuntu ukomeye kandi arwaye. Ikindi nshimyeho Imana, ndashimira musaza wacu, ni ukuri yagize neza, yaramuvujije uko ashoboye. Ndamushimiye, nshimiye na muramukazi wacu, yagize neza, yaramugwajije, yaramwuhagiye, yaramugaburiye, yaramuhindukije. Ntitwigeze tumukoraho twebwe kwa muganga kandi turi kumwe, yangaga yuko tumukoraho, yamukoreye isuku bihagije. Ikindi nshimiye Imana, ndashimira Sava, nshimire Mami, nshimire Jori. Abo bana barakoze. Abo bana bavaga hano i Rwamagana mu gitondo saa 10, babaga babyutse saa 11 bafashe imodoka bakaja i Kanombe. Kandi buri gihe iyo nabashaga kubona umwanya nkagerayo, nasangaga bamwambaye pe, bamwambaye, umwe akamuturuka uruhande rumwe, undi urundi. Baragerageza uko bashoboye baramuvuza, ariko ntawagarura umunsi. Abo bana ndabashimiye, barakoze. Imana yo mu ijuru izabaha umugisha. Ni ukuri Nyabihogo ni umuntu mugari cyane, ariko reka yigendere, areke kuguma gushungira muri iyi si. Araruhutse aho atacambaye umubiri yari yambaye, akaba ari ahantu yambaye umubiri w'ubwiza. Kuba agiye, Imana iturushije amaboko ikamutwara, nta kundi twabigira, tumusabiye iruhuko ridashira. Ku mazina nitwa Iragaba Rodrigue, nkaba umwana wiwe wa kabiri. Ntangiye nshima Imana yabashije kuturongora tukava mu gihugu twari turimo tuza kureba mukecuru. Abashimiye Imana kuba twarasanze agihumeka, akivuga, twaravuganye, twaraganiriye cyane cyane, ibyo nshimiraho Imana. Ikindi kandi nshimiye Imana kuba yaraduhumurije, ibana natwe. Mukecuru nubwo yacikanye tutari kumwe, ariko twarabonanye igihe kirekire. Dushima Imana yuko yarangije turi hano. Byenda aho biri byo duteye agahinda kubera ntitwagize opportunité yo guhamba umubyeyi wa mbere, yapfuye tutari kumwe, ariko tukaba twishimye cyane ku bw'uyu munsi kuba mama yararangije turi kumwe, kandi tukaba tugiye kumuherekeza. Cyane cyane nicyo cyatumye turema turakomera twese, guhera kuri njyewe kugeza ku mwana mutoya wacu. Bose ndizera nubwo tutari kumwe, ariko ndizera ko bose bakomeye, twaravuganye, bameze neza. Mama ni munini, ntitwamuvuga ngo tumumare. Yadukoreye byinshi. Umubyeyi amaze kugenda yaratureze, atwitaho. Simpagaraze hano imbere yanyu kubabwira ngo mama yaradukunda, zari inshingano ziwe kudukunda nk'abana biwe, kandi nibyo nyine yaradukunda. Umubyeyi amaze kugenda, papa, mama yaratureze, turakura, tukaba turi abagabo natwe. Nkaba nshimiye Imana kandi yuko asize twubatse, nubwo twese tutarubaka, ariko tukaba tumushimiye icyo ngicyo. Natwe twaba tugeze mu rugero rwiza rwo kuvuga ngo tugiye kurera umubyeyi wacu, tugiye kumurera, tumwibagize ibyo byose yaciyemo, tumurere, tubane nawe. Ariko Imana yaramukunze kuturusha, ni nawe muduhaye, ni nawe imwisubije. Reka ndangize nshimira abantu. Ndashimira papa mukuwa na mama mukuwa. Kugwaza umuntu imyaka 2, imyaka 2 irengaho, ntibyoroshe. Ariko kujya hari umuntu uzi uba mukuru ntakore inshingano z'ubukuru, ugasanga nyine karakora ibintu bimwe nyine bitari nkabyo. Ariko turashimira bamukuba, yafashe umukingi wose amwitaho uko yari ashoboye, kandi uko amwitaho hano ni nako atwitaho hariya. Turabimushimiye cyane. Dushimira n'abana bose babashe kubana nawe, nibo bamuherekeza ku bitaro, nibo bakora inshingano zose. Vraiment turamushimiye n'umuryango we wose. Twebwe ku bwacu ntaco dufite twomuha, usibye kumubwira gusa ngo Imana imuhe umugisha. Nongeye gushimira kandi uwagize icyo atanga kugira ngo mama avugwe, ndamushimiye, Imana imuhe umugisha. Nkaba nshimiye na famille ya Bofu Simoni na Musaninka. Nabo mbashimira, ntako batakoze, nabo ntako batagize kugira ngo mama avugwe. Ndabashimiye byimazeyo, usibye nabo kubabwira ngo Imana ibahe umugisha. Nkabashimiye na famille ya grand frère Buyoya. Buyoya ni mukuru wanje, ariko sinzi nzamufata nko mu rundi rwego, sinzi urwego nzamushiramo. Rimwe nzamufata nkamushyira nko mu rwego rwa ni mukuru wanje, ariko nkamufata nkamushyira mu rundi rwego nk'urw'umubyeyi, kubera aho atwitaho muri kimwe cyose tuba dukeneye. Nawe ndamushimiye Imana. Tukaba ndangije nifuriza mama iruhuko ridashira. Njye nitwa Sava. Ndashima Imana ko nabashije kurwaza mama Mukuwa. Ntabwo nigeze mbana nawe. Namumenye kumumenya kubana nawe hano, tubashije kubana aha ngaha aje kwivuza. Ariko turashima Imana ko Imana yakomeje kumurinda arwaye ajya kwivuza, nubwo igihe kitabaye cyiza ngo abashe kubaho, ariko turashima Imana ko imutwaye kandi ameze neza, nta kibazo twigeze duhura tugirana twese aha ngaha mu rugo no mu kujya kwivuza kwiwe. Nta kindi kintu njye nabasha kuvuga kirenzaho uretse kumwifuriza iruhuko ridashira. Murakoze. Murakoze. Amazina yanjye nitwa Kamariza Nicole, nkaba ndi umukobwa wa mama we, mama mukuru. Mfashe uyu mwanya kugira ngo mvuge kuri mama. Ndashimira cyane ko mama yatubyaye, akaturera kandi akaturera neza, akadukunda, akatwereka urukundo rwa kibyeyi. Yego, ni inshingano ze, ariko mama yaradukunze cyane, yaradukunda cyane. Ndashima ko yatwitayeho mu gihe papa yari adusize, yakomeje kuturera kandi aturera neza. Gusa njye ntitwabanye cyane, ariko yaramvugishaga akambaza uko meze, ndamushimira cyane. Mama ni umuntu ukomeye cyane kuri nje. Mama muri iyi myaka 2 yarwaye, njyewe ntabwo nari ndi kumwe nawe, ariko naraje kumusura nsanga arakomeye, nsanga afite imbaraga. Bitewe n'uko nabitekerezaga, numvaga nyine iyo umuntu arwaye kanseri aba ari umuntu utakikorera ikintu na kimwe, aba ari umuntu uba uri aho nyine uryamye adashoboye. Ariko naraje nsanga arakomeye, araganira, turaganira, aranganiriza, ntiyigeze habe n'umunsi n'umwe atwereka ko ababaye, ntiyigeze atwereka ko hari ikizaba. Mama twaravuganaga akaduhumuriza, akatubwira mwihangane nzakira ntaco nzaba, kandi natwe turabyizera, tubona ko azakira bitewe n'uko yatuvugishaga, bitewe n'uko yabitwerekaga. Nta munsi yigeze atubwira ati meze gutya na gutya. Mama yari umuntu w'umutima ukomeye, yarihanganye cyane mu burwayi bwiwe, ntiyigeze ataka, sinigeze mbona avuga ngo hano bimeze bitya, yarakomeye. Ndamushimira ko yihanganye cyane. Nongeye gushimira famiye ya Pamkuba, ndashimira uburyo bamwitayeho, uburyo bamufashije muri byose, uburyo bamwitayeho mu buryo bwose bushoboka. Icyo yari ashaka, icyo yari akeneye, baramubazaga icyo ashaka, icyo akeneye. Ni ukuri ntacyo batamukoreye. Imana ibahe umugisha. Ndashimiye Pamkuba cyane, yaramurwaje. Iyo bajaga i Butaro narebaga ukuntu bagenda, igicuku bagenda bigoye, uburyo babagayo, ariko arihangana kugeza mama arangije. Ndashimira Jolie, ndashimira Mami, ndashimira Sava, ndashimira Aime, bamwitayeho uko bashoboye. Ndibuka njyewe umunsi naje kumureba, twigeze kujyanaho umunsi umwe, ndabaherekeza, narebye igicuku babyuka twabyukaga saa 11, hafi saa 10. Ndeba ukuntu abo bantu baza babyuka ayo masaha, uko bamuherekeje kose. Ndabashimiye cyane ku byo bakoze. Imana yo mu ijuru ibahe umugisha. Twebwe ntitwabona icyo tubaha nk'abana b'abantu, ariko Imana yonyine izobahembera ibyo bakoze. Mama mwifurije iruhuko ridashira, kandi nshimira abavandimwe biwe, abamusuye, abamubaye hafi bose, bashanga, abantu bose bamugezeho, abamusengeye, abamufashije mu buryo bwose. Dushimira umugabo wanjye, nshimira umugabo famiye ya Musaninka n'umugabo wiwe, barakoze cyane. Nshimira buri umwe wese wakoze uko ashoboye kugira ngo mama abeho, nubwo bitakunze, ariko baragerageje uko bashoboye kose. Imana yo mu ijuru izabibahembere. Ndangiza nifurije mama iruhuko ridashira. Yego, murakoze cyane kuduha uyu mwanya wo kugira ngo dutange ubuhamya umuvandimwe wacu. Umuvandimwe wacu njyewe ari mushiki wanje tuvukana Nyabihogo. Mu by'ukuri kuba rero yatabarutse yitabye Imana, turashaka kugira ikintu twavuga, duhamya, dushima Imana ku byo Imana yakoze, kuko kubaho Ni Imana no kubutabaruka n'ubundi ni ubushake bw'Imana. Icyo dushobora kumuvugaho, ntabwo twakomeje kubana cyane mu mikurire yiwe. Yakuze twe twaratandukanye, twaravuye ruguru, ariko amakuru yabo n'amateka yabo twagiye tuyamenya, bayatubwira, bayatuganirira. Yamaze gukura rero, ageze mu gihe cyo gushaka, Imana iza kumugirira neza, arashakwa, ashakwa neza cyane, ashakwa mu rugo rwiza, ashakwa n'umugabo mwiza, ibintu bisa neza, ibintu biteye ishema cyane, bishimishije. Kandi Imana iza kumuha umugisha, arabyara, abyara abahungu, abyara abakobwa, kandi abarera neza. Ubu yarabyiruye rero, afite abana, amaze gushingira, afite abakwe, afite abakazana. Biba Imana rero yashatse kuko igihe kiwe cyo gutabaruka, cyo kuva ku isi, cyari kigeze. Mu by'ukuri ntabwo twavuga cyane kuko ngo yagiye igihe kitaragera. Oya, igihe kiba cyageze. Burya Imana nigera igihe cy'umuntu n'iminsi yo kubaho k'umuntu, ni Imana iyigena kandi yigeze, kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo ifite urugabano yashyiriyeho buri muntu wese adashobora kurenga rw'iminsi yiwe, adashobora kurenzaho n'intambwe n'imwe. Nyabihogo rero ararwara, aza kurwara, bamurwaje bazababwira amateka yo kurwara kwiwe. Ariko tumaze kumenya ko yarwaye rero, aje hano mu Rwanda, twabanye nawe, twamusuye kenshi, twamugendereye kenshi, tumusura, ariko abaho ari umurwayi nyine, ari kuganira, uvuga neza, ugenda, turaganira muri byinshi, turaganira igihe kirekire. Ubu rero ageraho igihe cyo gutabaruka kwiwe kigera. Rero mu byo tuvuga byose, turashima Imana kuba Imana yari yaramutanze mu muryango wacu, akawuvukamo, akawukuriramo, Imana ikamutanga mu muryango yashatsemo, akawubamo, akawukuriramo, kandi akaba awusizemo imbuto nziza cyane y'abana yabyaye b'abahungu n'abakobwa. Ibyo turabishimira Imana kuko Imana yabimukoreye, akaba atabarutse ari umubyeyi muzima ushimwa n'Imana, agashimwa n'abantu. Rero mu burwayi bwiwe, nabyo turagira ngo tubishime mu Imana, kuko yagize amahirwe yo kurwazwa n'abavandimwe biwe n'umuryango wiwe yashatsemo, agira amahirwe yo guhura na muramu wiwe w'umutima mwiza, w'imfura, wamurwanyeho mu buryo butangaje. Muramu wiwe Victoire n'umudamu we. Abo bantu, mwa bantu mwe, turabibabwira, turabibahamiriza, kuko twabanye nabo, twagendanye nabo, twabasuye kenshi. Ntabwo basanzwe mu by'ukuri. Ibintu bakoreye Nyabihogo ntawabivuga ngo abirondore. Turashima Imana rero yafashije abo babyeyi, yafashije uwo muryango, bashobora kumwitaho cyane mu buryo butangaje, mu buryo bwiza bukwiriye. Baravuje umudamu wiwe, yabanye nawe kenshi, yabanye nawe za Butaro, yabanye nawe Kanombe, yabanye nawe ahantu hose. Uriya mudamu ni intwari, ni indashyikirwa. Imana yo mu ijuru nizamuha umugisha, nizamuhemba, kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo abajana n'abandi, abajana na Yesu gutabara abandi, abo nibo bazagabana umugisha w'Imana. Uriya mudamu turamwifuriza umugisha mwiza cyane, turamusabira umugisha w'Imana ku mirimo myiza yakoze, yakoreye Nyabihogo, iwe n'umudamu we, n'umugabo wiwe, ndetse n'abana biwe. Yo biratangaje cyane kandi byaradushimishije cyane kubona ukuntu bazaga bamwitaho mu buryo butangaje kandi budasanzwe. Rero kuba mushiki wacu yatabarutse, nabyo turabishimira Imana, kuko yararwaye ariko akomeza kugira ubwenge, ubwenge bwose yari afite, ubwenge bwose kugeza ku munota we wa nyuma. Nyabihogo ntabwo yigeze atakaza ubwenge, ntabwo yigeze abura ubwenge, yari agifite ubwenge bwose, muganira, uza akagusuhuza, akakubaza amakuru. Ibyo nabyo turabishimira mu Imana, kuko Imana yemeye ko atabaruka agifite ubwenge bwe bwose, akimenya kuko ndetse anabibona, amenya ko agiye gutabaruka. Tumubwira tuti wihe Yesu, wishyire mu maboko ya Yesu, uze utekereza Yesu, kuko imibabaro yo muri iyi si y'igihwayihwayi ntabwo ihuye rwose n'ubwiza tuzahishurwa imbere y'Imana. Turashima Imana rero. Yabanye nawe mu buzima bwiwe bwose, kandi iminsi yo kubaho kwiwe niyo ngiyo Imana yamuhaye, yayikoresheje neza, yayibayemo neza. Imana imwakire mu bayo kandi imuhe iruhuko ridashira. Murakoze. Duhagaze dushima Imana. Imana yabanye na Nyabihogo mu kubaho kwiwe. Nje twabanye iminsi mike akiri mutoya, kuko nje nimutse mbasiga bakiri bato, ariko igihe twabanye cyose ari umwana mwiza witonze, umwana ufite ubwenge, umwana ufite icyubahiro. Ndamushimiye cyane kubaho kwiwe. Yaratashe yubaka urugo neza, urugo rwararutunganya n'abana biwe n'umugabo wiwe. Ntacyo twigeze twumva kuri Nyabihogo, nta kintu twigeze tumwumvaho yasobaganyije mu rugo rwiwe. Urugo rwiwe yarufashe neza, urugo rwiwe yararutunganyije n'abana biwe. Kuri ubwo turamushimiye cyane. N'igihe yabaye wenyine, umutware amaze kugenda, arakomeje arihangana, arakomeza arakora, arakomeza abana n'abana, yigisha abana uko bagomba gukora n'uko bagomba kugenda. Kuri ubwo ndamushimiye cyane mu byiza yakoze byose, kandi ndamushimiye ko yabanye n'umuryango neza, abana n'umuryango w'amahoro, guhera kuri baramu biwe na sebukwe na nyirabukwe. Ndamushimiye cyane, ntacyo twamwumvagaho ngo yagize ate yagize ate. Yari umwana mwiza cyane, umwana wavutse mu muryango wacu. Kuri ubwo ndamushimiye cyane. Ahandi ndamushimiye nyine yihanganye kurera abana n'igihe yahuye n'ikibazo cy'uburwayi. Nyabihogo wagaze usanga aho yicaye n'aho aryamye ukagira ngo ntarwaye, akabaganiriza, akavuga, akagira ate, ukabona ntayiganyira, ukabona ntacyo, ukabona ntababaye kandi ababaye, ariko arihangana zose. Ararwara nyine igihe kirekire, twajaga kumusura kuko tutabanaga, ariko twaramusuraga akatuvugisha, akagira ate zose. Ahandi ndashimira umuryango wiwe wihanganiye kumurwaza. Ndashimira muramu wiwe Victoire n'umudamu wiwe, baramurwajije bamwitaho cyane. Wageze uhashika ukayoberwa ukuntu bateye. Kuvuga ngo umuntu agwaze muramu we, agwaze mukeba wiwe gutyo, byari ibintu bitangaje cyane. Kuri ubwo ndabashimiye cyane mu byo bakoze byose n'iminsi yahamaze. Ndabashimiye cyane, Imana ibahe umugisha mwinshi, kandi bazakomeze uwo murimo wabo, kandi bazakomeze bagirane ayo mahoro. Ndabashimiye cyane. Ikindi ndashimiye Imana kuko abana be baje, nubwo batahabayeho bose. Umuntu ahagaze areba ukuntu azagenda nta mwana n'umwe uhari, nta umurebye uko ameze, nta wabonye uko yarwaye, umuntu akababara cyane. Ariko ndashima Imana cyane, umukobwa we yaraje n'umuhungu we yaraje, bazamenya n'uko babwira ababo nyine kuko basanze uko nyina ameze. Ndashima Imana cyane ko bahabaye, bakaza bazamuherekeza nabo bibonera n'amaso. Urumva kuvuga ngo wumve ikintu umuntu kure ngo mama yapfuye, ngo mama yabaye gute, ni ibintu bibabaje cyane. Ariko kuba bahabaye bazahumuriza n'ababo basigaye batahabaye. Ubwo ndabishimiye Imana cyane ko abana be bagize umwete, bakabona n'uko baza bakaba barahageze. Tubishimiye Imana cyane. Imana izakomeze ibane nawe, Imana izakomeze irinde umuryango wiwe n'abavandimwe biwe n'uwo muramu wiwe, azakomeze yite kuri abo bana, azakomeze abakorere. Kandi ndabasabiye umugisha mwinshi, Imana ikomeze ibane nawe, imuhe ikiruhuko cyiza kidashira. Amen.